ariko bunge kujya madame agafuka kaunga agafuka kumuceri mu rugo bya bintu byo kujya ngo tumera za mitsingi eba abankundaga mu kabari bayi bunge byahindutse. Dukorera hano mu mujyi rwagati aho bakunda kwita ku iposta. Dushatse wadusanga ku mbuga nkoranyambaga zacu cyangwa YouTube channel Relative TV Show, cyangwa twandikira kuri nimero ya WhatsApp 0786 736 445. Iyi nimero ushobora kuyitwandikiraho muri message cyangwa ukayiduhamagaraho tukakugereza icyo ushaka aho uri hose kandi ku giciro cyiza. Ikaze rero. Okay, ngira ngo murabizi ni kuri Relative TV Show hano, ngira ngo twakurikiye aba bantu tuza kubagwaho, tuza kubagwa gituma aho bageze ahangaha, ngira ngo tubasaba ikiganiro nakaganiro gato ya mwihangane, ngira ngo ntabwo byari byoroshye kuba confirma kugira ngo baduhe akaganiro. Twababonye barimo gucaho, ngira ngo bamwita Yakamwana Yakanyawe, ngira ngo iki ni Yakamwana, iki ni igikwe washyize mu magu uyu munsi. Urabona abastribateri batinya guha ariko bunge kujya madame agafuka kaunga agafuka kumuceri mu rugo bya bintu byo kujya ngo tumera za mitsingi eba abankundaga mu kabari bayi bunge byahindutse. Urabasezereye no kuvuga ngo urabasezereye abantu twasangiraga ngufu urikeri eba peti mitsingi mitsingi bayi tuzara madame minangasi no kuba ngo nago bizongera seri babwire ko ariko ngira ngo yanitsinga ariko ntari bibe bimeze mutwereke dufashe ukure
Ansi mama. Aiko mana. Umushu. Nonese. Yakamwana amwegukanye cyamamare cy'abantu bose yagenda kwepa ba diaspora amwandikira agira ibiki byanga ariko deja noneho yegukanywe n'umwana w'umunyarwanda tu. Urabivuga he? Ibi bintu ni byiza byanshimishije cyane. Nagiye mubona ku bintu by'ama YouTube. Bambonye ko twakumenye tangu zamani kufakira. Unaramubonaga nakwahunze. Nawe yagukunze. Namukundaga cyane ariko nyine nkabona yibera mu bintu by'inzoga n'itabi ariko ndavuga ngo nzaba yewe nashega ko twakora igiko wenda byibuze yarama avance twakora igiko wenda twite byibuze ariko sheri wange yihagaze ariko uyu munsi noneho lelo ezare uyu munsi noneho obas lokwaga ikintu ufite amatiko ni iki ikintu ufite amatiko Uyu munsi none ni mu gitanda nago ari bya bindi ngo hehe ngo I love you ngo ikunda uyu munsi seri mu gitanda bizu Nese none se mbanze umbwire no kuvuga ngo none se akanibariza umukobwa no kuvuga ngo wowe yakaguhera zamani waramwimye wanga kumuha avance uravuga ati wa pari kwibutse kaba ba eh njye nabonaga ninza amavance zahita ncika eh ndavuga ati nanjye akomeze agira amatsiko nyine y'ukuntu nyine meze namwimye ibyo biro namwimye ukuntu bimeze ako nyine Imana ishimwe byageze ku munsi w'ubukwe icyo nakubwira cyo ubaye umugore w'umudiaspora because I'm American from Kansas City so Kansas City uri umugore w'umudiaspora Yakamwana Oji Yakamwana Oji yawe no kuvuga ngo ubu ikintu cyo cyambere ikintu cyambere ubu ufite amatsiko ni ehe ehe ibyo bintu ni ibanga ntago ari kubivugira ibanga ryo mu buriri ntago wakoze anabitubwiye ibyo bangaho rihereye ariko ni ukuvuga ngo ubu ngubu umuntu bita Yakamwana ese ubundi wamumenye ute umumenya n'ubundi wumvishe umeze ute muri wowe mbega nk'umuntu umenyanye n'umusitari deja ntiri nawe ubu ngubu uramufite uramurabanye mugozi igikwe n'igikwe cya nabonye abantu bashungera bimeze neza kabisa ariko akantu kashekeje abantu mwaje ngo kuri moto none se so ubukwe bw'umusitari Yakamwana nyine oya ntabwo ari uvuga ngo n'ukwe ari ubukwe ntabwo ari uvuga ngo wenda uzane amakwasiteri utumire abantu benshi so twebwe kubera ubushobozi buke dufite igikwe cyabereye ku mumotari kandi umumotari twamushyiye so ningera shiri gusa kuna wowe icyo washakaga ni uko bavuga ngo yakayakoresheje ubukwe yashyize umwana mu mago kandi ubukwe bwabaye ntago washakaga ibirenze deja icya mbere cyo ni ubukwe ni uko mu imari icyo nashaka kukubwira gusa ubukwe bwacu bumeze nk'ubw'abanyamerika nta bintu byo gutumira abantu benshi urabona ko ubukwe bwacu so ushobora gufata akamoto ngewe na sheri tugakora ubukwe nta n'umuntu dutumiye ariwe zo ntituza kwicara arazikuza abavandimwe babiri nanjye abavandimwe b'iwacu babiri arafu tujye mu rugo turyame turya akawunga dusinzira kuno nabonye wa mungani n'abantu benshi babyibazaho bakubitaho amakomenti benshi aho twagiye duca kuko ngiye bampamagaye bambwira ngo kabaye noneho tiyakajye umva rata ikibazo mwebwe mutinya kurongora icya mbere ni uguhahira umugore agafuka k'akawunga agafuka k'umuceri karoti ibitunguru agakubitamo n'udukaruni n'igitoki urabona agatoki karimo amakaruni kubitamo n'ubunyobwa barisaba ntabwo umugore wawe azigera ry'inyama se akavuga ni ukuvuga ngo kawunga iri mu rugo ngewe ngomba guca kuri busheri niba nguze wenda inusu na wose ikiro ntabwo twari twabyara so Okay, very good. None se uratawe mbwira ugiye kuzajya ubu ngubu utangira gutekera Yakamwana ubuse basi uzi ibyo akunda uzi ibyo ya wewe uzi ibyishimo by'umugore ibyishimo by'umugore eba cya mbere ni ukumuhahira
nawe watabuga sanga gapanaro wagiye gwiga sanga panaro ka uzambarije agahanaguye gusanga yahishije nibuzanye niniga yawe ugasanga icyakura kiri kumezi bakuriya sheri sasa ni sawa none se bayareka mwibarize ubu ngubo mbwira uburyo uzajya utekera umusitari sibyo nkayaka deja uzajya umenya yaguteguriye mbega yigeza kuganiriza kubyo akunda wenda uzajya umutegurira twabiganiriye mu nzoka isa nabyivugira akunda imvange cyane akunda akavange nagakunda agafiriti oya akunda ibintu birimo amavuta menshi ajya akorana nako ariko ntabwo ndwaye diyabete nabwo si kanseri ku buryo narya agafiriti nanjye ariko so ushyira ugomba kujya ufite agasamaki wakubita ugakorera isupu noneho ukaramikamo agasamaki ubundi tukarisha kawunga nawe tugakubita ku muceri ariko wenda uvuze icyo kibazo ariko nkayaka w'umusitari nge reka wibarize wenda wowe ntabwo wenda abanyarwanda bakuzi cyane nk'uko bazi yaka ariko se ushakanye n'umusitari ni gute uzabyitwaramo mu gihe yagiye ahandi yagiye yatarashe fresh kwa kuni nyina basitari bajya babigenza auzi cumukira kuri mu rugo bizabanza kungora ariko nyine nzabyakira bizakugwa ariko uzabyakira ariko wenda suppose umusanganye n'undi muntu none nzayigarura si sinzayigarura umuntu ugomba kubanza kumenya nyine ibintu bari gupanga ubundi ntabwo nahitamo umushinja ko ari kunsha inyuma ntaze we n'uwo muntu ibintu bari gupanga sasa sheri urumva ko niba tugeze wenda byibuze for example mu gitanda ugomba kuba uzi kunyonga ukamiriza kera mu buriri iba niba ari kuzamura akaguru kakamanika neza wenda niba araki inyuma ugahinga ikibuno neza fresh si ngombwa ngo postere mu gitanda iba netu can be very nice very good umumbije umugabo wawe ari so serious kabisa ku buryo ni wibeshya ho gatujyagaza nahita mvuga ngo aya nicyo mukundira agira ibiganiro bisetsa wowe ntabwo njye ari kuvuga igihe cyose utamereza keya gaco mu kandi bakamereza kefu ibaze no kuvuga ngo always baramuzi yuko agira ibiganiro bisetsa kabisa nangara aradutwika no ku munsi w'ubukwe bwe ndabizi pe mbalo bingate chu kwa vraiment mina freestyle abangunda n'abanyanga mwasi kitoko ko forum yaravuze ngo mwasi kitoko umugore mwiza uyu niwe wa Yakamwana pour 2023 vraiment pour na gatatu 2023 so abangundaga n'abanyanga so mwasi kitoko pendant c'est pour bisous thank you